Twongeye kwasuza abakunzi ba Decemblood. Uyu muri kumwe none ahane Rukundo Togen, uzwi nka Prince mu mukunzi cy'umanzi, Eric mu bavandimwe babi, Caleb mu musozo wa maganya, ni menshi cyane. Ariko nkaba ndi kumwe mugenzi wanjye, reka nabibwire. Ya, nanjye nitwa Rukundo Janvier. Abanzwi kuri Alexis, Yves, Kabayija, amazina menshi cyane mu rurimi nagiye nyina nyinshi. Umeze ute se Janvier? Ndaho ndashima. Urakomeye. Akira. Ya, rero nta kindi kitwicaje ahangaha. Nuko ngo tujye icyo tubwira nk'abakunzi ba Decemblood. Murabizi ko dutegura ibintu byiza kandi ndabizi ko mubyishimira bitewe no kutubona comment zanyu. N'ibindi bitandukanye. Mu by'ukuri bigaragaza yuko mutubafi cyane. Rero twatwicaje ahangaha tujye ngo tujye icyo tubabwira. Urumva nitwa kucanga nta kintu tujye kuvuga kose. Ubikana byo nabo twatwazanwe n'ubusa bitewe n'ibintu byinshi tubagezaho kandi ngo bitewe n'ama comment menshi baba baduha tuba tugenda tubibona. Kubw'ibyo mpamvu rero tuzanwe hano no kuba ikindi kintu cyiza. Cyiza cyane. Kandi kirimo isomo. Cyahindura ubuzima. Ngo ntabwo nakubwiye mbivuga ko barabizi. Barabizi. Barabizi cyane. Nuvuga ngo turanga kubera bo. Turi hano kubera bo. Kandi turi hano kugira ngo tubahe ibintu bitujyana ahantu heza cyane. Baradukunda natwe turabakunda. Ibyo ntabwo twakwirwa tubivuga barabizi. Cyane. So rero bakunze ba Decemblood murabizi yuko dufite channel ebyiri. Hariyo bita Decemblood TV n'indi yitwa Decemblood TV 250. Rero twicanga tubabwira ko hari filime twateguye, filime nziza cyane yitwa iyo filime nshyashya yitwa Akaga. Yitwa Akaga. Ijambo Akaga murabizi cyane. Se twarisobanura? Birumvikana bijya kwisobanura gusa hari benshi batabasha kubyumva cyane bitewe n'imyaka yabo cyangwa se n'igihe bagezemo. Ariko abantu bakuru bo barabyumva. Gusa ntabwo wasobanura cyane Akaga. Akaga. Akaga ugiye gusobanuraho cyane wa Akaga bijya bikumera nk'aho ari nk'ibibazo bisangamo. Niko nge nasa nk'aho mbisobanura. Cyase uzajya ukomeza kureba filime, ukomeza kureba filime bazaba bagenda babibona. Nuko gusa agakubwira ibintu by'amabara ukuntu ibintu biri skandari, reka myite gutyo. So rero iyi filime yitwa Akaga tujye kubazanira. Ni filime irimo inyigisho zitandukanye, ni filime irimo sinzi ko nabivuga, ariko nzi ko irimo inyigisho muziga abazayireba, haba umutoya, umukuru, umumama, umupapa, umusore ushaka kurongora, uwo wese arebyo filime hari inyigisho akuramo. Ikintu nabikundiye rero Rukundo, iriya filime ukuntu twayanditse cyangwa ukuntu twayiteguye byanshimishije, kubera ko mbona buri cyiciro cyose kisangamo. Burya biba byiza, ntabwo bikunda gushimisha abantu kubona filime yarebwa n'abana gusa, umukuru yayibona ntayisangemo, ariko ifilime Akaga bashishikarije kuyireba kugira ngo barebe eske Akaga kagwirira abato, kagwirira abakuru, ese niba umuntu aguye mu kaga kameze gutya yakikuramo gute? Ibyo bintu ndabibashishikariza, iyi filime muyirebe cyane. Nuko ati Akaga nkuvuze, waba inzobe, waba igikara, waba mugufi, waba muremure, Akaga na Akaga wese kabuzaho. Bivuze ko iyo filime izaza iraca kuri Decemblood TV 250. Decemblood TV 250. Aho ngo kujya muyireba, kandi nzi ko tuzagenda nene, tuzagendana neza of course. Tuzagendana neza, ibintu bizaba amahoro, ari uburyo icyo dushaka ni ibitekerezo. Ibitekerezo byo turabikeneye cyane kugira ngo tubashe kumenya aho dukosora, tubashe kumenya icyo twongeramo, icyo dukuramo. Nk'uko twaherekare tubivuga. Turi hano. Okay. Navuze byinshi wowe nashobora kugira ngo ni amagambo y'abasore babiri, ariko hari umutanga uhamya. Ntabwo yabura, sibyo? Hari abayibonyeho byibuze, we ndabizi niwe uramukunda, ni umuntu wabo cyane, arabashimisha mu byo akora. Hari twamuhamagara cyangwa se twamutumye ati bwira abakunzi ba Decemblood, ese iyi filime Akaga turimo turakabya cyangwa ibyo wabonye birimo isomo kandi birigisha tutaye ngo uri umusore, uri umukobwa, uri igitsina gore cyangwa igitsina gabo, iki twamuhamagara? Twamuhamagara. Gisele rwose anadutera ipisi rwose. Mezete nisawa mwongeye kwirirwa
nanyo uko mubizi nitumirwa Vanessa Gisele cyangwa se Oliver Aline ni menshi cyane so nanjye ngamwe hano kujya mbabwire ko iyo filme nagarama kabya mu rupe nanjye nayirebyo ni filme of course wakuramo isomo cyane cyane abantu dukunda ibintu by'ubutunzi cyane ugakunda nyine amafaranga cyane ukirengagiza ko ufa kwabona mu nzira mbi wenda bikazakugira ingaruka nyuma so muri filme harimo amasomo menshi cyane dukwiye kureba uwe mukobwa uwe musore umumama umupapa twese twayireba twagira ibintu byinshi cyane byinshi bigiye bitandukanye so rero nanjye narayebye ndayifilima ni filime nziza rwose kandi irimo abakinnyi nabo babishoboye bazi nyine of course ibyo bari gukora ntabwo ubeshya rwose rero nabashikariza kuyireba ndakujije yongeye kumubaza ikibazo buriya si ikibazo sinzi niba kiti ikibazo ariko njye nagira ngo wenda agire nk'inama nk'abakobwa bagenzi be nk'uwabonye iriya filime nk'aba mama cyangwa se abakobwa muri rusange niyo nama wagiye kuryo barebye filime bakwitwararika cyese ni iki barebye nk'iyi filime niyo somo bakuramo nk'aba mama nicyo babashishikariza cyane kugira ngo barebera filime sugero kati nabyo nzi bantu kumbaza ibintu nabaze filime nawe narebye cyangwa uravuga no kureba agakoramo isomo bite no akiyanga no buzima ndabaze kuvuga ku butunzi vuba ku bintu by'ubutunzi tukagiye lore ni kuzimo hose action ya icyo nababwira cyatumwe ndabayireba nabo nyine bakwiye kuba maso bakunde gukora kuruta gutegereza ibizaza atabikoreye nk'ibyo bintu by'ubutunzi nyine harimo abantu bashaka ubutunzi bakajya mu bapfumu mu nzira mbisi cyane zitandukanye so nta icyo nababwira abakobwa bari kwireba abakobwa ni twebwe abantu bavuga ko ntabwo tuzi gukora cyane tuhora dutegereje ibyo twakira gusa so inama nabagira murebe filime irabashishikariza nyine gukora mwikorere mwimenye ntiwifuze kuba umutwaro wa mugenzi wawe ntiwifuze kumva ko uzagabirwa na musaza wawe gusa ngo nawe ukore ugire icyo wigezaho ruku hari ikintu nshaka kuvuga ku bantu b'abasore cyangwa abagabo hari abagabo benshi batigiye icyizere no kwiyakira mu buzima bayemo bikabananira ni uri umukene ukwiye kureba iyi filime kugira ngo ikwigishe si byo iriya filime irimo ubuzima bwose nk'uko twaherekane tubivuga irimo ubukene irimo kujya mu bucakura harimo kuyoboka imana harimo ibintu byinshi bitandukanye niyo mpamvu nababwiye ngo buri ruhande rwose rurisangamo mba numva nta navuga byinshi wenda bataranayireba ariko iriya filime ni ukuri irimo isomo gusa nabashishikariza kuyireba ni ukuri iyi filime muyirebe kandi muzere mugire imitima ikomeye cyane ndabwira buri mukunzi wese wa Desemblad mu by'ukuri igitekerezo cye turagikeneye nutubwira ngo ahangaha muhagire gutya tuzabikora byose ni ku bwanyu kuko ni mwebwe tuba dushaka gushimisha ni mwebwe tuba dushaka kugira ute kumara irungu tukishimana si byo niko bimeze kuko tukidagadura rero ibaze ubwe ati Eric hindura ha Eric kuriki byaba byiza ariko mbaba n'abakiye mu ijambo gato kambaga z'ubundi murabona iriya filime nkanjye wayirebye ndumva harakoze nshobora kubabaza kugira ngo mwandike ibintu nka biriya uwayanditse sinzi icyo yagendeyeho sinzi wenda nawe yakuye inkuru mudufashe munjye munsobanurire ntabwo nzi se hariho mwabibonaga cyangwa se mwapfuye kubitekereza gute gusa kuko biba bintu bibaho bibaho hari ahantu henshi bibaho ugasanga abantu b'abasore bifuye mu bintu nk'ibyo byo kujya mu bupfumu ahantu hagiye hatandukanye mu nzira zikuze mu bintu nk'ibyo ese ibyo bintu byavuyeho ubundi ya Gisele abajije ikibazo cyiza cyane mu by'ukuri iyi filime tuyandika tunatekereza ku nkuru twarebye ari ubuzima nyine abanyafurika tubayemo abanyafurika twe ubuzima tubayemo nibwo dukina nibwo twandika ntabwo tujya gukora ibintu bitabaho ndabesha Janvier rero twagendeye bite n'ubuzima abantu babayemo cyane cyane b'abasore batinya kurongora cyangwa se ngo gukora iki ngiki bite n'ubuzima babayemo ariko icya mbere ikintu tuzigisha harimo kwihangana ko ubuzima bwose ubayemo hari icyo ugomba gukora no kwitwararika sinzi nacyo wakongeraho kuri iyo nkuru nta kindi kirenze nakongeraho gusa nyine nk'uko nawe akibajije asa nk'aho yayibonyeho neza akabisobanukirwa ariko akagiramo urujijo rukeya
azarebe nkuriya muryango urimo urabona ubuzima nyine bwarabacanze urabacanga bari abasore bari mu buzima burabacanga noneho bagerageza buryo ki bashobora kwivana muri ubwo buzima ariko muri ubwo buzima buryo bashatse kubwivanamo bagiye mu nzira mbi bashatse kubucisha mu nzira mbi bitewe n'ubuzima nyine bari mu bashatse inzira yose ariko babona inziza batapfa kuyibona ariko byanga bikunda bashobora kuzagerayo cyangwa se ntibagereyo nta kindi rero cyabiteye warebye situasiyo z'ubuzima ziburiho hano ku isi ushaka kubukinamo filime nta kindi tuba tugamije kwigisha Vanessa rero ndumva wasobanukiwe umva rero nuko nahe mwishingiye ikindi muzabonamo ibintu bitandukanye mwibaze izo nshuti zagiye mu nzira mbi numva ko bigoye cyane hari abashaka kujya mu bapfumu no kujya mu bikorwa bibi bitandukanye so rero Gisele turagushimira urakoze kwita yotumire so witeka bw'umugisha so nuko rero murakoze turabashimiye twizeye yuko tugiye kugendana neza tugiye kugenda ku bitekerezo byanyu tugiye kuganira handi mujye mu filime mu manure comment zanyu mu liking mukore na subscribe nkuko bivuze twagira ngo nanone tubibutse neza babyumve iyi filime akaga izagica kuri The Same Blood TV 250 yes niyo mpamvu ikintu tubasaba cyambere comment kuko ibitekerezo byanyu biradufasha cyane mugasharinga nyine mugiye muyibonye ahereza inshuti zanyu mugakora subscribe kugira ngo byibuze mubashe kutwereka ko muri kumwe nawe bivuze yuko uri wirebe naza biceceke abwire ati ngo hanga hari inyigisho zihari cyane mu directing ugiye kumva umuyobozi mwiza ndabwira ugiye kutureba ahanga ugiye kutureba mu by'ukuri turabashimiye turabakunda nanone ikintu cya mbere nabifuriza ni amahoro n'imigisha turutse ku Mana dore niyo tuyobora Yesu Kristo niyo tuyobora kandi byose bizagenda neza uwiteka abaho umugisha bye bye nanjye nabashimira murakoze ciao turi kumwe